ubukana n'ubugome byakoreshwaga mu kwica ari byakomokaga ku imyaka myinshi cyane 59 na mbere yaho gato 63 73 90 ibyo byose leta zose zagiyeho uko zagiye zigisha urwango umututsi inzoka inyenzi imburagasani ibiki byose genocide yagiye gukorwa abagombaga kwicwa batakiri muri kategori y'abantu batari categorized nk'abantu baramaze kuba demonized baramaze nabo ubwabo mu mitima yabo baramaze kubyakira ko bagomba kwicwa niyo mpamvu mama wa Ribe yumvaga ko umwana we agomba gupfa kuko ni ibintu bumvaga bibarimo niko byari byarateguwe iyo byageze rero aho ngaho aho society yose bamwe bumva ko kwica ari uburenganzira bwabo kandi ko bagomba kubikora kandi ko ari byo byiza abagomba kwicwa nabo basa n'abishyizemo ko nibyo niko bigomba kumera iyo byageze aho rero genocide iraba nyine nk'uko yabaye ubugome yakoreshejwe n'ubukana byari birenze kuko byinshi abantu inkotanyaho zacaga zagendaga zihura nabyo byinshi cyane ntabwo wavuga intumbi zingahe aho batemye abacagaho batemwe ntacyo uri bukore nta kuri bumuvure ari aho arasamye amaraso aragira gutya ni ugucaho gusa ukigendera ntabwo uri bumujyane ni benshi birarenze ntabwo byasho nta ni ibintu birenze cyane njyewe mu bintu byinshi ku giti cyanjye ibyo nabonye ni byinshi ariko icyo ntazibagirwa igihe nk'icyo cyageze kikagaruka mu mutwe ni kukagera tugiye guhura na delegasiyo y'abatanzaniya kukagera guhagarara kukagera imirambo icaho babandi bajugunyaga cyane hariya kuri Nyabarongo niho bariyeri yari ikomeye yari niho bajugunyaga cyane abantu bakamanuka bakazatunguka mu Kagera nyine bagenda bajya Victoria muri Uganda njye nabonye umugore bamwishe bamushyize ku gisongo cy'igiti kirekire gutyo bongeraho akandi kana nako bashyiraho bongeraho aka gatatu aka kabiri bashyiraho bongeraho aka gatatu ngira ngo bwari nka bimwe kirambaraye mu mazi nyina abana gutyo batoya kigenda mu mazi ukibaza none se uwishe ko yari afite ububasha bwo kubica niba ari imbunda yaba arasa niba ari umuhoro yaba atema none se kujya kwica ukongera ugashyira no ku giti ugaterura ugashyira mu mazi ibyo ngibyo birongeraho iki urica ukica n'uwapfuye umuntu yapfuye ukongera ukamwica urumva iyo ni revo y'ubugome revo y'umutima mubi y'urwango rwa rundi rurenze rwagaragariraga mu mvugo mu byo bakoraga byose ni ibintu byarabigaragazaga umuntu yapfuye barongeye baramwisha bapfuye bakabazana bagatondekana ku muhanda hariya mu giporoso twahageze abantu bari ku murongo nk'uko mwicanye ku murongo wese abantu wabishe niba wanabishe urashyira ku murongo intumbi ngo bimare iki ngo bigende bite urica intumbi wamaze no kwica ni ibintu bidashoboka ariko niko byari bimeze niko ubuyobozi bwari buteye ni ubugome bukabije nka biriya Albert yatubwiraga by'ababyeyi be n'abavandimwe bamwicaga byabaye n'ahandi hose ingero zirahari iyo urebye uriya mubikira Felista niyitegeka yari mushiki wa koroneli zungize twari tuziranye kumenyana nta kundi nuko aho twarwaniraga hamwe twabaga turi nk'aha
ari hakurya ku yindi misozi duhanganye umwa igihe kinini cyane cyane mu misozi yahitwaga komini Kiyombe ubu ni muri Gicumbi aho yari twari turi ku misozi ya Nkana ahitwa Nkana muri Kiyombe na ari hakurya ku misozi ya Kabungoya bamenye ko His Excellency ari mu rutoki aho ngaho Nkana ariho yayoboreraga urugamba ubwo hari muri 90 nko mu matariki 20 z'ukwa 12 muri 90 azana imbunda zitwa Savent esheshatu azishyira ku musozi wa Kabungoya arara atunda amakompora amabombe ijoro ryose ngira ngo ari nk'amabombe nk'ijana avuga ati twamenye aho ari avuga His Excellency ko ari mu rutoke barubonye Nkana ati tugomba kumurangiza hariya nibwo bwa nyuma turamurangiza arazana amabombe yahereye nko mu gitondo akubitisha izo mbunda esheshatu barodinga imbunda esheshatu amabombe kuva mu gitondo kugeza nijoro ku buryo urutoki rwose rwashizeho nuko nyine His Excellency yari mu ndake uwo niwe uzungize ariko twari tumuzi ariko uzungize Colonel uzungize muri 94 amenya ko mushikiwe ku nyundo ari kumwe n'abandi babikira babatutsi ngira ngo ko bagiye kubica interamwe zijye kubica we yohereza imodoka n'abasirikare ngo bajye gukura mushikiwe we gusa agezeyo mushikiwe aramwandikira turakoze cyane musaza wanjye kungirira impuhwe no kuntabara ariko ntabwo ndi busige aba bavandimwe banjye niba utabatabaye ndapfana nabo tuzahurira mu ijuru urwandiko barushyira nzungize Colonel afite brigade afite abasirikare yashoboraga kugenda akanamufata no ku ngufu akamukurayo akamutwara kose yaramuretse interahamwe ziraza zimwicana n'abandi niwe uba mubwira imbiri ry'intwari so niba umuntu ashobora namushikiwe urumva bya Albert bamukoze n'ahandi bagiye babikora ni henshi cyane buriya ba Albert ntibagira ingano ni benshi cyane nuko byagiye bibi ni byinshi so ubukana n'uburemere n'urwango revo igihugu cyagezeho kugera aho abantu baba inyamaswa bigeze aho ngaho nibyo bigaragaza uko igihugu cyari cyarangiye burundu cyari cyarangiye burundu aho ngaho se wavuga ko ubumwe bw'abanyarwanda bwari bukiri hehe ntaho bwari buri ahubwo icyo abantu bakwiye kujya bibaza basubiza amaso inyuma bareba aho turi uyu munsi barebe ishusho u Rwanda rufite barebe bibaze icyatumye bibo icyatumye u Rwanda rwongera kubaho abanyarwanda akaba ari bamwe bakaba bicara hamwe nk'ahangaha bakorana turi mu gihugu tufite imigambi imwe n'ubwo ibikomere bihari abantu bajye bazirikana izo mbaraga bazirikane aho byaturutse ntabwo ari ibintu byizanye gutyo abantu buriya kamere muntu nimbi cyane abantu bakunda kwibagirwa umunsi abanyarwanda bibagiwe ni ryo kosa rya mbere bazaba bakoze inyuma ya jenoside ni naryo kosa rizatuma wenda kera barangaye amahano yongera kuba kutibagirwa nizo mbaraga zacu nizo mbaraga zizatuma dukomeza tukabaho